uzi ibihara ndabizi. ibiraha oh ibihara I'm sorry. Muraho neza, turabasuhuje abakunzi ba My Voice Matune. Uyu munsi turi kumwe n'umutumirwa mwiza cyane, umusore umeze neza cyane, CEO wa Test TV. Ikaze. Yes, murakoze. Amazina yanjye ni Manirambona Emmanuel cyangwa Mani Gomez niyo Yego. mazina yanjye, ariko benshi banyita amazina atandukanye, gusa ndishimye kuba ndi hano, ndanezerewe cyane. Emma njye muzi ku izina rya Musajya. Yes, niko bimeze n'ubundi. Hari igihe uva ahantu hamwe location imwe, aho ugeze bakakwita bitandukanye, nk'uko nanjye aho nigaga kera banyitaga Emma muri high school, ngeze university Musajya naryo riba riraje, ariko ka Gomez ryo ni izina nkunda cyane, izina niyongereyeho, ariko izina nemera cyane niryo nkunda. Musajya se ryavuye? Musajya ryo rero abantu benshi abantu tujya tuganira, agiye njya mvuga noneho mu magambo mvuze nkazanamo nk'ibi amagambo y'ikigande, noneho ugasanga niba mvuzemo ngo webare, urumva ati mukamaguhe mukisa, urumva ugasanga umuntu nyine yavuze ati umwana uyu muntu ava mu Bugande ni Umusajya. Umusajya bisobanuye iki? Umusajya ubundi ni umugabo. Umusajya urabyumva. Rero birangira gutya abantu bose bafatiyeho ngo Musajya, noneho n'abandi numvishe ngo ni Paraso. Ntabwo urunyumvire, ariko urumva nyine nk'umusiyo, urumva ni amazina menshi bagomba kukwita, ariko ay'ingenzi ni Manirambona Emmanuel. Test TV mu bantu batayizi nayibashishikariza kabisa kujya kuyireba, ni channel imeze neza, ivuga ibintu byiza, ariko ntabwo ndaza kubivuga byose, ugiye kubitwibwira ukora iki? Ubundi Test TV ni igitekerezo nanjye nicaye ndavuga ati reka nkore ikintu ngendeye ku buzima umuntu yaciyemo, ariko ubundi byari Testimonial TV, ariko tubona ari rirerire turavuga ngo ni Test TV kugira ngo ryorohere n'abantu benshi. Nyine agenda bavuga kumva ni test ngo bagiye mu kizami, ariko yes, ariko ugasanga nyine ni Test TV, ni TV nyine ubundi ishingiye ku bintu by'ubuhamya, wanyuze mu bihe bigoye, wanyuze mu bihe bitoroshye, ariko nyine intego niyo kwereka abantu nyine ko Imana ari aho igukura n'aho ikugeza. Icyo nicyo bita Test TV, ni ubuhamya nyine ufite. Emma birumvikana ujya kugira icyo gitekerezo hari ahantu byavuye kandi hatari hafi aha ngaha. Bishatse kuvuga ko nyine hari ibintu bishobora kuba bigoye, cyangwa se mu bundi buryo ukaba uzi n'undi muntu wabinyuzemo bikagutera igitekerezo cyo kuba washinga nawe Test TV kugira ngo wamamaze ubwo butumwa. Nibyo byagenze bite ubundi kugira tubwire story ni yose kuntu imeze? Urakoze cyane, urakoze. Nibyo icyo gitekerezo cyaje nyine nshingiye ku buzima bwanjye ubundi, kandi ndebye ku buzima bwanjye mbona koko hari n'abandi bantu nagiye mbona, ariko bakenewe nyine guhabwa message cyangwa kubereka nyine no kubashishikariza aho umuntu ava n'aho umuntu aba ageze. Njye aho navuye ni habi cyane, singiye kwirarira. Ubundi ni umwana ngiye wavukanye uburwayi, ni uburwayi ariko bwari butandukanye. Benshi bumvaga ngo ni kwashi cyangwa kwa shako,
nyine kwashe hajya mu kinyarwanda ni bwaki bwake aho umusatsi nyine wiyubika ukaba nk'ikigina kandi uri umwana. ndabona ufite agasatsi ubu ngubu agasatsi ni keza, Imana yahinduye ibi. Imana yahinduye. Yes, nuko nyine so nkura gutyo ubu nakuze yankura muri ubwo buzima, Imana igira uko ibigenza inkura muri ubwo buzima, ariko kugira ngo mbuvemo hari sinanyweye imiti pe ngivuye kwa muganga, oya, ahubwo bagiye bama indagara, injanga, mu rurimi rw'uruganda tubyita ngo ni mukene, urabyumva? Rero navuga mukene bakavuga ngo ni musajya, ariko nyine injanga arizo indagara, ugafata dodo, ugafata nyine karoti, ibintu nyine byinshi bakuvangira nyine bakajya babiguha buri munsi. Ibyo bintu nibyo byanyijije ubundi. Noneho mva kuri bwake ndakomeza, ubwo nari umwana muto mfite nk'itanu ine biraho, ngeze ubwo niga pirimeri naho nza kurwara indwara bita ibihara. Uzi ibihara? Ibiraha. Oh, ibihara. I'm sorry, ni ibihara. Utuntu tw'udusebe ku mubiri wose. Umubiri uranja nyine bimera nabi ku buryo no kuryama byabaga bigoye, urumva aho naryamaga byahitaga bitema, haba ku buriri, haba ku mukeka, ku musambi, ahantu hose cyane yicaraga. Ariko ibyo byose nyine nibwo buzima nagiye nkomerezaho, birangira nabyo bikize. Ubwo nyine bafataga icyangwe, amazi ashyushye bakakuba nyine umubiri ukabisa ibisebe, ariko bagashyiraho n'umuti w'umukara, hari umuti bashyiragaho w'ibisebe ubundi wasaga nk'umukara cyangwa ubururu. Ubwo buzima nabwo mbunyuramo w'ibihara, ubwo pirimeri ni ubwo buzima. Then ngeze segonderi yo muri 2016-17 niho ubundi ubuzima bwabaye wasi nabi. Ariko nubwo nize pirimeri naratsinze, mbona amanota meza, ngira amahirwe njya na high school, O-level ndayiga. Ariko muri O-level kuva 2016 kugeza nagera muri 2017 niho byakomeye, niho naje gufatwa rero n'indwara yo kurwara amara. Noneho ubwo nibwo buzima. Hari ibihara byarakize, ibyo byaba byarakize nyine ndakomeza ndiga. Ubwo nyine ubuzima bwarakomeje muri pirimeri ndatsinda, nta kibazo, narize amasomo yanjye. Ariko ngeze segonderi ho byabaye ibindi biba nabi, aho bita kurwara amara. Ndwara amara mu buryo butunguranye, narwaye ngo wenda ngo ndwara ikigwara gifatika ku buryo cyatuma amara yanjye atoboka. Amara yanjye yaratobotse, yaje gutoboka. Ubwo biba ngombwa yuko bakata amara barayakata. Noneho urumva ni ibintu biba bitoroshye kuvuga. Noneho kuvuga muri iyo process yose biba bigoye, kuko ni njyewe uzi ubuzima. Njyewe ufataho bafashe icyo bita sonde imwe ica muri ogani yawe ikagera ku ruhago, kuko sinabashaka kunyara. ibaze nawe, sonde ica muri ogani ikagera mu ruhago aho inkari zazaga nyine utabizi. Noneho bafata indi sonde bayicisha mu mazuru ikagera mu nda, kugira ngo bavidure ibyo mu nda, kuko ibyo najyaga ntibyacaga mu mara, ahubwo byacaga mu nda, kuko amara yaratobotse. Ubwo buzima nyine 2027 ubundi 2017. I'm sorry, sinzi impamvu ndimo ndavangirwa, birumvikana nyine ni ubuhamya biba bigoye nyine kubivuga, ariko buriya nishima kubivuga. Noneho n'abantu benshi babyumva, ariko bikagira ibyo bihindura ku bantu bose. So rero hashize igihe nibwo noherejwe ku bitaro bikuru nyine bya Shehashika. Urumva Shehashika rero ni ibitaro nyine
bigoye nyine no kubivuga kuko abantu usangayo mana yanjye ni amarira. Narumiwe ngezeyo usanga abantu amaguru amanitse bari muri bomboni, numvaga ari ibintu nyine biteye ubwoba, ariko nanjye ubwo buzima mbucamo. Mu kubucamo Imana ikora ibikomeye, biba ngombwa yuko njya kubagwa. Najyanwe kubagwa ku isenta aho babagira nyine imbagwa. Nagiye aho mu ibagiro nka saa mbiri z'ijoro, urumva rero biba ngombwa yuko babona ko nariye, kandi ubundi igiye kubagwa ntabwo urya. Barangarura nari nariye pe kuko barakubwira ngo urye, noneho urye ibyo ushoboye. Ubwo nyine noneho ndi inyanda, urya ntabwo ari ibintu byacu, ariko aho ngaho nari nariye imineke natumije, babaga potaje, bakampa amafuyi, bakampa ibiki aribyo bita amasaduwani, ndarya koko ndavanga amasombe. Ariko nubwo njya n'ubundi ntabwo n'ubundi najyaga kuri toyi, n'undi sinajyaga nyine mu bwiherero, byajyaga mu nda yarabyimbaga nyine ikabyimba ikamera nk'urutare, byabaga bigoye. Ariko nihuse ubwo nyine byabaye ngombwa yuko saa sita z'ijoro zigera, ubwo banjyanye mu ibagiro saa saba, banjyana mu cyumba, mbona banyana ngeze muri universe nyine nazi, ibitara byaramuritse ngira ngo bimurika mu kugera mu nda, biranapfumura koko. Banshyira ku gitanda, bantera serumu, banganiriza ati byagenze bite kugira ngo ufatwe, aribwo ikinya cyinjiramo. Ubwo njyewe aho ngaho niho byarangiriye. Navuye nyine ku isenta, mbona bambaza amara ari hanze. Ubwo amara bayazanye mu rubavu, nazo uburyo yaje mu rubavu, kuko nyine hari igihe winjira ahantu uzi ko ari kuri bwagaruka, ariko njye ninjiye mbona nahindutse. Amara bashyize mu rubavu? Yaje mu rubavu. Baracyarimo cyangwa aracyarimo? Oya, nyine ubwo aho ngaho bari bayasohoye mu rubavu, namaranye nayo umwaka wose nyine ari hanze, 2017 yose. Urumva rero ni process nyine, urumva nabwo biba ngombwa yuko kuba maraya yari hanze, urumva niho umwanda wacaga. Ariko ya sonde nayo yari irimo, kuko yamfashaga kunyara natabyumva neza, kuko byarizanaga nyine mu gihe nazi. Ariko baje kuvidura n'ubundi bya biryo byari byagiye mu nda, baravidura, kuko baviduraga mbibona bica muri sonde bari bansize mu mazuru ijya mu nda. Ubwo nyine ngira Imana sinapfira ku isenta, kuko abapfira aho ngaho ni benshi cyane. Rero ibyo byose nagiye mbitekerezaho, ndavuga ati kuko aho naryamaga mu bitaro nabonaga imirambo myinshi, benshi barapfaga, uwo ku ruhande rwanjye agapfa, nkajya kubona mu gitondo hari undi batwaye, ugasanga nsigaye mu cyumba ndi njyenyine, abandi bavuye mu mubiri, cyangwa abandi bakize, nkibaze se njye nzakira ryari, cyangwa nkibaze se Mana njyewe kuki utanyica ngo nanjye mve muri ubu buribwe. Ariko Imana ntabwo ari byo yashakaga, yagira ngo mbe ubuhamya bugenda.